I wish to heaven at visiting hours. Nitwa Mutabazi Karebu. Peter ni inshuti yanjye. My name is Andrew Mwezi. I'm a brother and a friend to Peter. Yes, muraho. Nitwa Philbert Rugamba. Peter ni mukuru wanjye. Amazina yanjye banyita Mwezi Jackson. Peter yari mukuru wanjye. Murakoze. Nanjye ndi auntie wa Peter. Nitwa Mutoni Juliet. Murakoze. Nitwa Eric turatsinze, benshi banzi ku izina rya Dogo, abandi inshuti ya Peter cyane, nari inshuti na Peter. Murakoze. Nitwa Ingabire Christine, ni umuvandimwe wa nyakwigendera. Nitwa Raisa, Peter inshuti yanjye, akaba ari n'umuturanyi. Nitwa Mutangana Desire, ni mubyara wa Peter. Peter ni inshuti yanjye, twariganye muri SFB, niho twahuriye. Bahuye 2014 mu kwezi kwa cyenda twigana. Peter yari inshuti yanjye magara, like I'm so disappointed kubera Peter adushyize muri iyi si. Peter yigendeye maybe one time, igihe kimwe Peter tuzongera kubonana. Peter uradusize muri iyi si, like ntabwo tuzi isi ukuntu izaba imeze tudafite presence yawe. Twabaye kweri, nabaye inshuti zawe za SFB zababaye, abana mwiganye class ya BBA class of 2018 yabaye, bose babaye. Ntabwo umuntu afite imbaraga zo guhagarara kuri iki kintu umuntu yahuye nacyo, ariko kubera Imana iradushoboza. Kandi Peter turakuzirikana, turagukunda, urabizi twagukunze kuva kera. Till now Peter watubereye umuntu w'ingenzi, watubereye inshuti, umuntu ukomeye mu buzima bwacu, ari umujyanama wacu, wari ufite inshingano zikomeye mu buzima bwacu. None uradusize Peter, nta kindi kintu umuntu yakora, gusa njyewe nkanjye inshuti yawe, abana mwiganye muri SFB bose twababaye, ikintu twakora ni ukwifuriza uruhuko ridashira, uruhuke neza igihe kimwe Imana nibishaka, igihe buri umwe wese igihe nikigera ayagenda gusanga tuzongera tubonane. Murakoze. We ate on the same plate, we slept on the same bed, we live together all these years. So today is painful. Biragoye kugira ngo umuntu agire ikindi kintu avuga usibye gusa Imana igakomeza ababyeyi be, inshuti ze, ndetse n'abavandimwe be. Bakoze cyane. Peter was my absolute favorite. Peter was the love of my life. Peter nagabuki. Peter nyina zitanye twarwaniraga kuba abana be, tukavuga ngo uyu ni wa mbere, uyu ni wa kabiri. Peter nayo imaze umwaka murota. Peter yari everything. He was such an innocent person, he was such a very nice person. Nta kintu nzi ko nigeze musaba Peter akakinyima, yatanga gifite ariko yanyizeza ko azajya abikora. Peter yari such an Andrew. Ntago nabona n'amagambo yavuga kuntu I love Peter, kandi I trust ko anytime tuzahura. Peter ndamukunda cyane, aho arabyumve. Peter ni umuntu wa mbere natekerezaga every time ndagukora ikintu cy'amafuti, natekerezaga Peter ngo Peter mbonye avuga iki, Peter yanatekereza n'iki, ndarekeye ko Peter numvaga ari nka faza wanjye, numvaga Peter ari papa.
Peter ndamukunda nubwo apfuye ariko njyewe Peter ntabwo apfuye kuri njyewe he's still within me kandi ndamukunda cyane azahora ari papa azahora ari buki azahora ari sweet mutima azahora ari na peace ibyo namuvugaho ni byinshi gusa ijambo rimwe nakoresha mu describing yari imfu ubundi ijambo perfect ntabwo ribaho ariko nabaho muri ubu buzima nabonye umuntu wanga umugayo yaranze amafuti yanga kugira ngo hagire n'umubone akosa yatubereye mukuru wacu atubera umubyeyi yatwitaho akunda umuryango akunda inshuti Peter ndagukunda nubwo wapfuye ariko mwifurije ibyiza mwifurije n'uko ridashira abasigaye ndabihanganisha families friends bagukundaga wari intwari Peter pfuye nk'umugabo pfiriye igihugu cyawe pfuye mu maboko y'abagabo Peter Imana iguhire uko ridashira Peter yari inshuti yacu twese ariko yari inshuti ya bose ariko kuri njyewe nanjye yari inshuti yanjye ariko yari umuntu udasanzwe kubera Peter yari afite he had a unique character he's one of the greatest people I've known that has left a mark in each and everyone's lives at his age. He loved me and I knew it, and he cared for me. Peter was one of those people that even if you spend long without talking, he would still text you out of nowhere, make sure that you're okay. Make sure that everything in your life is going okay. And if not, he always had the right words to say. I miss him. I still don't understand what happened exactly. I don't know why. He was one of the good ones. He was a greatest soul who has lived his life to the fullest. He has lived his life loving his people, loving his country. Loving his family, loving his friends in an incomparable way that you can't measure up to him. I love him because I loved him for so many reasons, but one of the reasons why I loved him was because I think he understood me so much better than anyone else I've ever known. I had so many dreams for him and so many plans for him. I used to expect so much out of his life, and I knew he was going to be a great person. But he lived his greatest life already. I'm so sad that I won't see what was ahead and what was coming, which was so much greater. But yeah, it happens. He loved our in-laws, his in-laws. He loved our husbands. My husband especially, they were really close friends. He loved Olivier, the husband of Sharon. He was a person that knew how to love someone in their own way, in their own special way. And everyone was loved in a special way, and that was Peter's way. I would love him, I would miss him every day of my life. And living without him is really still hard, and it's still a shock. We were shattered and we have lost someone great. The country has lost one of the good ones. Thank you. Peter namumenye mu mwaka w'ibihumbi na cumi na rimwe. Kugeza ejo bundi. Gusa za kugira amahirwe yo kumumenya bihagije ko twari mu mashuri yisumbuye twigana muri Fotec Kanombe. So Peter yambere inshuti nziza mbere umuvandimwe nyiri ku muryango nanjye mwereka iwacu baramumenya cyane bihagije ndamwibuka neza ubwo
twiga umwaka wa kane tubana twabanaga nahujwe n'umuvandimwe we Desire kuko twari twariganye muri Twankome. So duhura Peter ari umuhanga cyane ariko n'ababeshyi njyewe nangaga kwiga pe ugasanga kubyanga ntakunda ahubwo ndi mu bindi bidafite umumaro kirekeranye n'ishuri. Peter bikamubabaza cyane. Igihembwe cya mbere ngira amanota mabi, cya kabiri ngira amanota mabi, gusa aza kunyicaza tukiri mu gihembwe cya gatatu. Arambwira ati rero ntago nishimye pe kuba mbana nawe, ariko ahantu wese bakaba bazi ko turi inshuti, tubana, tugendana, dusangira, turarana, ariko nkaba ngira umwanya ngira n'amanota ngira wowe ukaba ugira amanota make. Ubu ngubu tugeze mu gihembwe cya gatatu urashaka gusibira, sinumva bizagenda bite. Njye byasaga nk'aho bimbabaje, ariko nanone ku rundi ruhande umuntu abonye w'inshuti ntangira kwisubiraho, ngira imbaraga zo kwiga, ndiganyira Imana, ndatsinda, ndimuka. Tujya mu wa gatanu, nakomeje kumva inama za Peter, ndiga nshizeho imbaraga, tujya no mu wa gatandatu ndatsinda bihagije, ngira n'amanota meza. So Peter mfite ibintu byinshi namuvuga, ariko sinzi birarenze. Mbonereho nihanganisha umuryango mugari w'abanyeshuri twiganye muri Fotec, nihanganishe n'umuryango wa Uncle Rugamba. Tumva nta bindi birenze navuga kuri Peter. Wavuga kuri Peter bwakwira bugacya. Murakoze. Ntabwo mvuga ibintu byinshi kuri Peter. Twarakuranye, twarareranywe, inshuti za Peter zabaye inshuti zacu kubera kubana neza. So ndamushimira ikinyabupfura twigishije mu rugo, twarigisangije twese. Peter ari responsible, yamenyaga buri muntu wese uko ameze. Ntabwo mvuga ibintu byinshi, gusa ruhuka mahoro, intwari n'ipfira ruhuka. Murakoze. Kubona icyo navuga kuri Peter biragoye. Yari inshuti imboneka rimwe, yari umuntu w'urukundo, urugwiro, wakundaga abantu bose b'ingeri zose, aba ari umwana, yaba ari umuntu mukuru, bose yabaherezaga urukundo rumwe, yabaherezaga respect imwe. Yari umuntu w'intangarugero, ni umuntu baraguha agaciro kenshi cyane. Nivugiye njye sinabona icyo mvuga, gusa aradusizemo agahinda, tuzamukumbura. Ariko ikintu kimwe cyonyine navuga ni uko yadukunze bihagije ku buryo urukundo rwe tuzarwumva iteka ryose, kandi ko ikivi cye tuzacyusa ari abari munsi yanjye bakuru bose. Tuzagerageza kugendera mu rugero yaduhaye rwo gukundana no guhorana umunezero n'urugwiro ku bandi. Peter ni umuvandimwe, twarakuranye tukiri bato, ko twagize amahirwe mu rugo twari duturanye, batuye munsi y'umuhanda, dutuye hakurya y'umuhanda. So twarakuranye, ibyo abana bose bavukana, bakina, basangira, byose twarabisangiye. Ariko ikirushijeho ni uko Peter yari inshuti yanjye. Twariganye muri secondaire, ariko icyanshimishije cyane ni uko abantu ntabwo bari bazi ko tuvukana, ahubwo bari bazi ko turi inshuti, kwa kubona inshuti zigendana muri secondaire, zisangira, zambarana, zirarana. So nuko nimbanye na Peter, so byari birenze kuba ubuvandimwe, ahubwo twari inshuti. Rero ubuzima bwa Peter ni urugero,
Peter n'umuntu uwari ufite uko abana na buri wese. So yari afite uko abana n'umusaza, yari afite uko abana n'urubyiruko, yari afite uko abana n'umwana muto mu rugo mu muryango. So wasangaga buri umwe bafitanye umwihariko runaka. Bajya bavuga cyane cyane nk'iyo umuntu ashatse neza cyangwa agize amahitamo meza, baramubwira ngo uhisemo neza. So Imana nayo imwishubije cyangwa se imutwaye, nayo igize amahitamo meza, nayo ihisemo neza. Of course ntabwo yakisondeka. So he said, Monez. And I wish that you met her. Yeah. Bizagora kubyakira. Na n'ubu ntago biraza ariko ndibaza nta kundi. Urakoze. Urakoze. Nitwa Michael Mutsinzi. Aba ndi mukuru wa nyakwigendera. Mwari Peter. Akaba ari we wangwaga mu ntege. Nongeye gushimira abantu bose mukomeje kutuba hafi, inshuti, imiryango, abo yakoranaga nabo. Mu kuri ndabashimiye ukuntu mukomeje kutugaragariza, kuko nk'uko twari tubizi ko ari inshuti ibana neza, n'ubu aba yongeye kubiduhamiriza hano imbere yanyu. Turabibashimiye rero. Twongeye no gushima Imana, kuko atari Imana. Ni ukuri ndabwiza ukuri, nanjye ubwanjye ntabwo nakabashije kuba ndi hano imbere yanyu. Imbere ya nyakwigendera yanciye intege, nayakiriye bwa mbere. Ngira ngo ninjye wayakiriye bwa mbere mu muryango. Buri cyo gukora, buri muntu ubwira. Namaze nk'isaha nabuzima mubwira, ariko kubera Imana icyo gihe nko muri iyo saha nakaba narafashe n'undi mwanzuro wundi nafata. Tugarutse ku buzima gatoya bwa nyakwigendera, nukuri n'ababeshye nyakwigendera imyitwarire ye nuko abantu wenda tutakora nk'Imana, ariko byagaragazaga ko azabaho igihe gito. Ko nta kuntu wabwira abantu bose, reka mvuge buri muntu wese wagerageje guhura nawe yamukundaga, ndahamya neza nashidikanya ko abantu baje hano nta muntu ufite ingengimira nyakwigendera, ufite n'ikibazo na nyakwigendera. Nk'uko nabibabwiye ni murumuna wanjye, Data yadusize tukiri batoya, asiga ari njyewe mukuru. Ndabareba barakura, nanjye ubwo nariyo nkiri mutoya mbarera, nanjye twese bakaturera, dufite umuryango udukunda mwiza cyane. Ngira ngo namushimire, ntabwo duhora kuwushimira kuko uradukunda, bikanagaragarira buri muntu wese. Baratureze turakura tugeze hejuru abana, nanjye tugeze hejuru abana, ndabasiganje mu kazi kamwaga musigira urugo. Umuntu w'umugabo yakoze ibyo abantu b'abagabo bakora. Peter rero agiye ari intwari, agiye ko umuntu wese yakifuza kugenda. Yajyaga akunda kunyita master planner, aho ariho hose yajyaga amamagara, aho yabaga yajyaga amamagara akambwira ati master planner, nizere ko ibintu byose tubisanga nk'uko nkwizeye ariko bimeze. Nari naramwijeje ko ariko bimeze, abo tubana barabizi, nari mutegura ibintu byiza byinshi. Ariko iyo nza kuba master planner koko, nagaplaninze nkagenda mbere ya ariko Imana ntiyabishatse. Gusa hari
nizina master plan azaguma ari nyete kandi nzarisigasira ahari azaguma yishimye ntiyatengushe umuryango yize neza aradushimisha akorera igihugu kiramushimira none aranacyitangiye yobanzu igihe musaza aducitse kabisa hari hakiri kare cyane hari byinshi twagomba gukora ako nta kundi Imana yagukunze kuturusha yakwisubije abeza nibo bagenda usanze abeza bagenzi bawe bakubanjije udusize mu gahinda ariko inyenyeri yawe ntizazima tuzakomeza bishoboka byose kugira ngo ikomeze kwaka inshuti zawe abavandimwe bawe umuryango wawe twese tuzagukumbura ariko twizeye ko tuzongera kukubona igihe dutegurira amayira natwe tuzagusanga turya abavandimwe musaza nkuko twakundaga kubivuga aho ugiye ni heza ntabwo dushidikanya kandi ukomeze kudusabira natwe urugendo tuzarubemo intangarugero nk'uko wari intangarugero kuri twebwe ndagukunda nshuti yanjye uzahora mu mutima wanjye nshuti yanjye igendere tuzasubira I salute you bro murakoze nitwa Kamikazi Tavina Katata nkaba hari icyo ngiye kuvuga kuri Peter mbere na mbere ariko ngiye icyo avuga ndashaka gushimira abantu bose batubaye hafi mu bihe nk'ibi ntibyari byoroshye ariko turabashimira kuba mwaratubaye hafi ngiye kuvuga kuri Peter ntavuga ibintu byinshi ariko mbere na mbere ndashima Imana yamudutirije ikaduteza umuntu nka Peter nubwo imuduhaye igihe gito akaba agiye tukiri bato tutara celebrating the big milestones twari twara hopinze to celebrate ariko Imana uko yemeye kumujyana ngo abe n'ubushake bw'Imana ndamushima cyane kuba yatubereye inshuti inshuti ya buri umwe wese ko ku giti cyane ndamushimira cyane kuba yarambereye inshuti magara someone that I would count on anytime ndamushima kuko kunkunda no kumumenya akamenya in details kumenya buri kintu cyose nkeneye ndamushima cyane kuba support system yanjye ndamushima ko buri kintu cyose buri nkuru nziza nzi ko ndi busangize Peter ikintu nagezeho ntabwo nzi ko ari bukishimiye kandi cyane akandusha no kwishima kuri ndabimushimira ndamushima kumunezero he spread in the family and in each and every room yagerakamo turamushima cyane kuko gukunda abantu kuko umutima munini udasanzwe yari afite akamenya kuganiriza abakuru abato ntabwo icyo yakubwira turamushimiye cyane mboneraho nkomeze nk'umuryango n'inshuti ze turamushimira cyane kuko gukunda our friends akaba yaranaduhuje n'inshuti ze n'ukuri ni ibintu byinshi twavuga kuri Peter buri umwe wese wagize uzi Peter yari umugisha kuri buri muntu wese wamumenye aho agiye Imana imutuza heza kandi gihora imunezeza ikiza ni uko agiye azi ukuntu twamukundaga tuzakomeza tumukunde cyane cyane kandi tuzamukumbura kandi yari ishema ry'umuryango kandi azahora ari byo murakoze nyiriwe baje kwihanganisha umuryango wa Peter inshuti za Peter abavandimwe ba Peter ndetse n'igihugu mu by'ukuri Peter yambereye inshuti nziza cyane ariko mu by'ukuri inkuru y'urupfu rwe it's
terrible news was very terrible news for me. Imirimo myiza yakoze hano ku isi muherekeze. Ndamushimira personally urukundo rwe. Nibwira ko buri wese uri aha ngaha has tested that love of Peter. Mperuka kuvugana na Peter vuba cyane. He shared me some of his plans. Peter yakundaga ibintu bitatu cyane. Yakundaga umuryango, agakunda igihugu, agakunda n'Imana. So one of the plans that he shared with me was creating his family. Yateganyaga gukora umuryango vuba. It's so sad ko he went this early. Imana imwakire ndetse ikomeze abasigaye, by'umwihariko umuryango wa Peter. Murakoze. Peter navuga ko namugoye mu buzima, kuko ubuzima bwanjye bwaroroshye kubera kugira Peter. Peter nimba hari ibintu yagombaga gukora cyangwa nimba hari inzira yagombaga kunyuramo, azi ko nanjye nzayinyuramo. Byamusabaga gukora cyangwa kubikorana izindi mbaraga kugira ngo nanjye nzabone urugero rwiza, cyangwa kugira ngo nanjye murebereho. Peter urugero rwiza rw'urukundo. Peter nakuze mbona ari umuntu ukundwa cyane n'abantu, aba bana, abantu bakuru, abo bangana. Mu by'ukuri this is one of the hardest thing I've ever had to do. Ntabwo byoroshye kuvuga Peter mu magambo, cyangwa kubona amagambo wavugamo Peter. Peter yari mukuru wanjye, ni njye wamukurikiraga. Ariko Peter byari birenze no kuba turi abavandimwe cyangwa tuvukana, ahubwo twari n'inshuti magara, ku buryo narimo numva cyangwa natekereza n'ubuzima bwanjye butarimo Peter. Peter yanyorohereje ubuzima, yatumye ubuzima bwanjye bworoha mu bintu byose. Ntabwo namukurikiraga mu myaka gusa, ahubwo nagiye mukurikira mu bintu byinshi. Nagize amahirwe buri cyiciro cy'ubuzima navugamo njya mu kindi, Peter yabaga yarakibanjemo. So yaranyoroherezaga rwose yanyorohereje ubuzima muri make. Ntabwo byoroshye kuvuga ibi bintu cyangwa kuba ndimo mvuga ibi bintu Peter atazabibona. Cyambere na mbere dukomeze kwihangana twese muri ibi bintu bitoroshye n'ibintu bigoye kwakira. Imana iradushoboza. I was asked to say something short and brief about this guy, and seems very good. There wasn't anything short about this person or brief. It was always about the big things. It was always about the future and everyone's happiness, of course. So we thought you can only be a legend or a hero when you're dead, but
It's not the same for this guy. Bro was built different. He was different. He was different. Everyone can testify to that. He was different to the family, to the country, and up there he's gonna serve too. So dukomere, sinavuga ngo akagahinda ntikaduherane kuko ko karaza kuduherana sibyo sibanga ariko hamwe n'Imana turaza kubishobora. Ku bantu babyibuka cyangwa mwiriwe neza mbere na mbere ndashaka kubanza kwihanganisha umuryango wanjye wose, inshuti z'umuryango wanjye, inshuti za Peter, all his colleagues, komeza kwihangana. Ama kuvuga kuri Peter muri past cyangwa se kumuvuga like he's no more, nago byoroshye. Ariko Peter was a kind person. Peter was just a person. Kuko twakutaka benshi kuvuga ngo buki. He was a very sweet person. He had a special bond with everyone. Yaba ari umukuru, yaba ari umutoya, yaba ari umwana mutoya. Personally, I believe who he had that the business that he had. With everyone. He loved everyone. He had a bond, a special one with everyone. He had a big heart. I love you so much. Forever. Kandi umenye aho uri hose, because you can hear us. Umenye ko ndakukunda, ndakukunda. Kandi mbwira abantu bose ko I'm sure Peter hora ari ntabwo yifuza ko tubabara. So Imana ikomeze ibahe imbaraga kandi ibarinde. Muraho neza. Nitwa Solange Kadiruka Ingabire, nkaba nari inshuti cyane na Peter. Peter twamenyanye 2020 basanze ku ishuri, turabana umwaka umwe imyaka ibiri. Paka nyine ubu ngubu bareza tuvamo, twari turi inshuti cyane. Natangira nihanganisha umuryango. Ntabwo ari ibihe byoroshye, cyane cyane ndihanganisha mama we. Ndabizi cyane, yagukundaga cyane, yirirwaga almost every day abimbwira. Peter yari urugero ku muntu ubana neza n'abandi bantu bose muri society. Peter yari wa muntu
kuba namumenya nta na rimwe ariko na rimwe nshobora kuba navuga ngo namubonye yababaye cyangwa se mubona ari kubwira umuntu nabi cyangwa se mubona niyo yaba ari ikintu cyabaga cyamubaye batishimye byibuze no kumuvugisha gato wahitaga ubyumva kuko ubusanzwe afite ton avugiramo to iri so exciting nyine nk'umuntu uhora wishimye ufitiye abantu urugwiro uhora hari ukuntu aba avuga ubyumva nanamwumvishije yababaye watumva ko atari Peter wari usanzwe uzi kubera ko umuzi ukuntu avuga ameze yishimye abantu aseka ahora aseka buri gihe niba ari ikintu kimwe namwigiyeho muri ubu buzima bwose maze muzi gukunda abantu guhora wishimye ni kutarobanura uwamugiraga wese amwakira uko ari nubarahuyuwa cyangwa isi nyine ntabwo nzi ukuntu nawe ubwanjye nabidisikurayibinga kuko biri beyond imagination yacu kuko burya abantu babaho nawe akenshi ntabwo baramba sinzi niyo mpamvu ubundi tutaba tunabibona ariko hari umuntu ubaho ukabona biri too good to be true cyane pe cyane arise umuntu wese waba warabashije kumenya Peter azi neza umuntu nyawe yabiwe twese twari tumeze nk'ukuntu yari ameze ntabwo azi uko iyi si yacu yari imeze yacu kuko nta n'ubwo maybe wenda umuntu ashobora kugira ngo umuntu ari kubivuga kubera ko Peter yapfuye ariko ndabizi ko anyone uri hano umuzi neza yabihamye ijana ku ijana sinzi biragoye kumuvuga cyane kuko njye n'umwanya umwe ndi kubyibagirwa nkumva ko arahari nyine ntibisanzwe nkumva arahari nk'umuntu wacu bisanzwe ariko mind yanjye iri guswitchinga nkibuka ko tutakiri kumwe muri ubu buzima ndiko niho ibintu byose biri guhita bigaruka agahinda adusigiye gusa ntakundi ni ukwihangana tugakomera imiryango yose tutayifuriza gukomera tuzi umuntu cyane umuntu twese twakundaga legacy ye ntabwo twayibura ngo tuyivemo kuko ntabwo wabona icyo uvuga urajya kuvuga ukumva ibintu byose biragiye tutaraziranye n'abantu ntamenya any places yose naba narajyanyeho nawe ahantu hariho hose twaba twarajyanye buri gihe yagomba kugira umuntu wahahurira baziranye byabaga binangaje nubwo se nta hantu na hamwe mu by'ukuri ushobora kugira ngo hakabona umuntu muziranye n'umwe haraseko akisekera ndukabona abandi bose mubizi ndubanze nta kintu ufite navuga si ibyo kwihanganisha umuryango we mugakomera cyane tuzongera duhure mu bundi buzima nk'uko imana yabishatse ko ari ugenda mbere yacu n'ubundi twese tuzagenda byose just a matter of time gusa n'imana ikora ibintu bifite impamvu nubwo ndi gushakisha impamvu yatumye imujyana nkayibura pe ariko buriya ukwira imana isumba byose kandi twe tutategereza nkayo ifite impamvu yayo yihanganisha umuryango we yihanganisha mama we atize we Freddy Emma Mike Jared n'abandi bose bakomere cyane nubwo yagiye ariko na spirit yiwe na soul yiwe izakomeza iturimo uko imana izajya idushoboza twese muri ubu buzima
The roses aren't as pretty. The sun isn't quite as high. The birds don't sing as sweet of a lullaby. The stars seem a little bit faded. The clouds just a little more gray. And it feels like things won't ever be the same. Heaven got another angel tonight. You left this world behind. Heaven got a little better today. It took you away from me. I'm missing you. Took you